Yambaye ibyo namukorera ni Imana ibizi. Ego kwa Kaza, Kaza we, ubu usariye Kaza we. Mana yanjye, iki gisaza, amafaranga yanjye nge kano kanya niyo yanzanye ahangaha kunduza ibyo ndabyo nshaka amafaranga yanjye. Ubundi wowe wambara karavati ukesha. I don't want peace. I want problems always. Wowe urambara karavati undimo amafaranga, tubonije amafaranga ari Rwose ntabwo, ahubwo reka. Narinze kureba amafaranga yanjye. Rwose ni imbabazi Iyo mujya mu mabanya ndabere kumvika mukabande turajya yura kure y'amafaranga. Cyana cyo mu gihwagari. Uhamagare kiriya cyana. Ariko uyu munsi none yagaruka nimugoroba hagasaza we ninjanga utari wayazana. Noneho ubundi uwo mwana wawe ari ngo mubone. Eko sha kwa cyana kwa Yohana. Burya ni ikimana si ubundi kari igisore cyagiye kijya gushaka amafaranga kikishyura ye. Ngaho se kijya. Tujya gushaka amafaranga wa gisore. Ngaho se kijya kijyana kijya kwishyura maze kijya. Ubundi cyagiye. Ntabwo urashize none. Iyo ubona amafaranga yari Are you playing? What type of playing is this? I don't want peace. I want problems always. Sibona amasaha amaze kuba ryarira, ndi kuruhuka mu kanya ndongera njya kwishyuza kiriya gisaza na cya cyana cye nakibwiye kibe cyazaniye akazi none cyanze no kuza. Zuriya ndagikorera iki koko? Umeze ute sha? Agatebe icara. Amakuru yanyu, wari uri kugenzwa n'iki se? Akazi dakarahari. Uzi akazi ngiye kuguha se? Ni keza cyane, ariko ujyaje urahembwa. Ese ubundi wifuza ko wahembwa ngo rero akazi ko ngiye kuguha, reba ibirenge byanjye kunda ubizi bigomba kujya bihora bikeye. Noneho reba n'imicongo yawe bajya bayita Rwandair, nayo igahora Are you ikeye. playing? What type of playing is Warangiza najya kuri we ukamberekeza ukangezayo. I don't want peace. I want problems always. Yumvire cya Ako cyana. kazi kanora akajyana. Noneho ora oya oya. Ndagaruka kwishyuza amafaranga yanjye. Ndagakora pupu. Ndababika mu kibuti. Dore agakora. Ninsanga mutari mwa Yego yego. Ninza ndimumva amafaranga ni ukubabika mu kibuti ndabyo ibindi. Nawe rero. Ndajya gushaka. Kinguye. Kiriya cyana kiri. Ndana papa. Kiriya cyana uvuye. Mana yanjye, bakaguhaye, Mana yanjye. Yambwiye. He tried it. Shyiramo akazi.